ari ukuboko kwa Farawo Imana yigeze ivuna ku buzima bwanjye. Kuboko kwa Farawo Imana yigeze ivuna ku buzima bwanjye ubwo nabaga mu mizi y'imiko. Ni igiti cyitwa umuko cyagiraga amahwa cya kera, ntago gikunze kubaho muri iyi minsi, ntago wapfa kukibona, ariko kiriya gihe ku itariki zirindwi rutangira byari bikomeye. Ari mfite imyaka itanu, numva ko umwana w'imyaka itanu hari ibintu abaze bikomeye. Burya Imana igica inzira, ica inzira no mu mazi kugira ngo irengere umuntu wayo. Ndabyibuka ubwo nari ndi mu mizi y'imiko, hari umukoki gutya, umuko amazi yaramanukaga aragenda acukura mu muko, igiti cyitwa umukaca mutse mu mizi aragenda habamo ikintu kimeze nk'indake. Ndabyibuka twarimo turi abana bane, harimo akagendo ku buryo abicanyi kugira ngo bazaturuke aho navukiye bajyaho ngaho mu rukiga kwa nyogokuru, byabatwaraga igihe, biba ngombwa ko bampambira mu migozi. Ngiye bampambira kubona nari umwana w'umuhungu urimo jyenyine, bavuga ngo uriya mwana w'umuhungu tumubakijije naho biriya bikobwa babyihorera, ariko uriya mwana nijye yari ikibazo cyane. Nijye umwana w'umuhungu nari ikibazo cyane, bampambira mu migozi, ndabibuka ndyama mu migozi. Urabona ukuntu bahambira imigozi bayicurikiranyije, iyo uyikoreye ireretani karereta naha, bampambira mu migozi y'ibijumba iyi ngiyi. Umukecuru arikorera ashyira n'isuka ku rutugu, agenda nk'ugiye gutera imigozi ariko ayikorera mu kabwibwe. Farawo w'umwicanyi yaravuze ko byanze bikunze adukuraho, ariko Imana yavunye uko kuboko kwa Farawo ntikumbone. Na n'iyi saha iracyagumije kurengera Abanyarwanda. Hari Farawo wari uje gushaka ko igihugu cyacu cyazima burundu, kikazima neza, ariko Imana imuvuna ukuboko. Wa mubyeyi wa, hari ukuboko Imana yavunye, hari ukuboko kwa mbere Imana yavunye. Bari bazi ko abana bagushizeho, hari bazi ko umuryango ugushizeho, ariko uko kuboko Imana yarakuvunnye ubaho. Ariko nubwo kwavunitse iyi saha, hari ukundi kuboko kukigumije kukuzengereza. Hari ukuboko kw'agahinda, hari ukuboko k'ubukene, hari ukuboko k'ubukode. Nitwa Imana Gerari, ndi umugabo, ndubatse, ndabyaye, ndabana mba mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro, Kigali mu Rwanda. Yego, Imana ibahe umugisha. Ndongeye ngarutse hano muri studio zize Serano TV kugira ngo nongere nganirize abantu ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe. Imana iduhane umugisha. Amen. Nago nakwanzika ikiganiro kandi nakiri mu pasiteri ufite mu nshingano niba bumisa ngusaba ngo ikiganiro cyacu reka tukinjanemo n'isengesho kugira ngo Imana ikiduheranemo imigisha. Mana, mu izina rya Yesu uri Imana ishoboye byose, Imana yera kandi ikiranuka muri byose, tugushimiye ko waturinze imitsi yose yatambutse nta gikuba cyacitse, ndetse warenze Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, urinda abadiyasipora bari hirya no hino ku isi, by'umwihariko uturindira n'igihugu cyacu. Ni ishimwe rikomeye Umunyarwanda wese yazamura kubera ko turi amahoro. Tugushimiye rero ineza n'urukundo byawe, urudukunda uko bukeye n'uko bwije, kandi imbabazi zawe tugushimira ko ziduhoraho uko bukeye n'uko bwije. Uragahora ku ngoma kukuru Uwiteka, uragahora ku ngoma kukuru umwami wacu. Ingoma yawe ntizahanguka none n'iteka ryose turagushimye. Niyo mpamvu nanone nkwinginze kugira ngo akanya tugiye kumara ahangaha, iminota mikeya tugiye kumara ahangaha, ijambo ryawe uratubwira reka rihindure benshi, reka ijambo ryawe rigire icyo rikora, reka ijambo ryawe rigire icyo rirema, kuko umwe yaravuze ngo ni wowe urema ikintu kandi ukagikomeza. Reka ijambo ryawe rigire icyo rirema kandi rigikomeze, tubyizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Nyaradimbone yo gutanga ikaze ku isezerano. Imana ibahe umugisha kumpa ikaze nk'uko bisanzwe.
ntangirana n'inkingi y'ijambo inkingi y'ijambo ijambo niryo nkingi ibindi byose turavuga turaba twashinze inkingi yitwa ijambo nabazana ijambo riri muri Ezekiyeli ibice 30 umurongo wa 21 turasoma umurongo wa 21 ndetse dusome na 22 haravuga ngo mwana w'umuntu navunye ukuboko kwa Farawo umwami wa Egiputa kandi dore ntabwo kwapfutswe ngo gushyirweho umuti ni kwashyizweho igitambaro kugira ngo kubone imbaraga zo gukomeza inkota nicyo gituma umwami uwiteka avuga ati dore niba siye Farawo umwami wa Egiputa nzamuvuna amaboko yombi uko nabanje kuvuna mvune uko nabanje kuvuna kumwe mvune n'ugusigaye gukomeje kandi inkota iri mu kuboko kwe nzayigusha hasi mwakire neza ijambo ry'Imana nagira ngo tuganire ku ijambo rivuga ngo yakoze ibya mbere n'ibindi zabikora bana Yesu asifiwe yakoze ibya mbere Imana yakoze ibya mbere n'ibindi izabikora ni ijambo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli ibice 30 umurongo wa 21 n'uwa 22 igitumye nkuramo insanganyamatsiko ivuga ngo iyakoze biriya n'ibindi zabikora muri iyi minsi twibuka abacu bashize Jenoside yakorewe Abatutsi muri mata 1994 hari Imana yakoze hari Imana yahabaye ariko na n'isaha iracyagumije kuhaba niyo mpamvu navuze ngo yakoze ibya mbere yakoze ibya mbere n'ibindi zabikora bijya bishoboka ko wigeze kubona ineza y'Imana wigeze ubona ubwiza bw'Imana wigeze uhura naho Imana igukura nta mwana w'umuntu bigezemo uruhare nta mwana nta zindi mbaraga ukaba ari ahantu waruri nk'uko Daniyeli yari ari mu rwobo rw'intare akagirwa n'imbaraga z'Imana zonyine nizo zamukuye mu rwobo rw'intare Imana ishimwe nje kubwira umunyarwanda nje kubwira umunyarwanda kazi nje kubwira umusore n'inkumi nje kubwira umukecuru n'umusaza nje kubwira umugabo n'umugore ndetse n'umwana mutoya ko iyakoze ibya mbere n'ibindi zagira gute ntizabikora Imana ishimwe uri mu gihugu mw'imbere na uri muri Kenya mu Burundi Tanzania Kenya Mozambique Zanzibar hirya nino muri Afurika na uri hakujya ku migabane y'Uburayi itandukanye nje kukubwira ngo iyakoze bityo n'ibindi zabikora Imana ishimwe Imana ijambo ry'Imana yatubwiye ngo yavunye ukuboko kwa Farawo nduvuga ngo mwana w'umuntu wowe ubwirwa wowe mugabo we musore wowe mukobwa wowe mubyeyi Imana yakoze hari kintu Imana yagukoreye ubona ko ari Imana igikoze ariko hari icyo yakoze ariko izi saha uri kubona ko hari ikindi kibazo kikubangamiye ariko yakoze kiriya n'ikindi zagira gute izagikora Imana yigeze ivuna ukuboko kwa Farawo Imana yavunye ukuboko kwa Farawo mu 1994 ivuna ukuboko kwa Farawo kwifuzaga ko ntabaho ivuna ukuboko kwa Farawo ukuboko kwa Farawo kumvaga ko napfiriyo ngiyo ariko Imana ivuna kuriya kuboko mbaho Imana ivuna ukuboko ngira ubuzima buzima Imana ivuna ukuboko nubwo Farawo yifuzaga ko nawo mu buzima bugoye ariko hari ukuboko Imana yavunye kwa Farawo ariko ijambo ry'Imana yatubwiye ngo no kugumije gukora muri ibi bihe na kira cyagumije kugira ko ngo no kwira kuvuna Imana ishimwe ari ukuboko kwa Farawo Imana yigeze ivuna ku buzima bwanjye ukuboko kwa Farawo Imana yigeze ivuna ku buzima bwanjye ubwo nabaga mu mizi y'imiko ni igiti cyitwa umuko cyagiraga amahwa cya kera ntago gikunze kubaho muri iyi minsi ntago wapfa kukibona ariko kiriya gihe ku itariki 7 rutangira byari bikomeye
byari bikomeye ari mfite imyaka 5 urumva ko umwana w'imyaka 5 hari ibintu abaze bikomeye buryo Imana igicinzira no mu mazi kugira ngo irengere umuntu wayo byibuka ubwo nari ndi mu mizi y'imiko hari umukoki gutya umiko amazi aramanukaga aragenda acukura mu muko igiti kitwa umukaca mutse mu mizi aragenda habamo ikintu kimeze nk'indake ndabyibuka twarimo turi abana 4 aho ngaho urumva ko agahenge kwari ugusohoka nijoro kagenda ugakura imyumbati kura nk'igiti cy'umwumbati uri umwana ntuzi kunyeganyeza umwumbati ariko iyo ubonye kaza ukavuga ko umwumbati ushobora kuzawurya icyumweru kigatambuka farawo yari yavuze ko farawo w'umwicanyi yaravuze ko byanze bikunze adukura ariko Imana yavunye uko kuboko kwa farawo ntikumbone na niyisahira cyagumije kurengera abanyarwanda haraba hari farawo waruje kushaka ko igihugu cyacu cyazima burundu kikazima neza ariko Imana imuvuna ukuboko wa mubyeyi wa haruko wako Imana yavunye haruko wako kwa mbere Imana yavunye bari bazi ko abana bagushizeho hari bazi ko umuryango gushizeho ariko uko kubaka Imana yarakuvunye ubaho ariko nubwo kwavunitse iyi saha hari ukundi kuboko kukigumije kukuzengereza hari ukuboko kw'agahinda hari ukuboko k'ubukene hari ukuboko k'ubukode ariko ijambo ratubwiye ngo umva mwana wanjye nkuko nabanje kuvuna ukuboko kwa mbere n'ugusigaye nje kukuvuna Imana ishimwe kandi hari umukobwa Imana igeze ivunira ukuboko yasenze asenga amasengesho Imana ivuna ukuboko agira amahirwe akora ubukwe ariko ageze mu rugo hari ukundi kuboko kwa farawo kwamubujije urubyaro uko kuboko kwa farawo witekaje kukuvuna hari ukuboko kwa farawo witekaje kuvuna ku buzima bwawe wigeze uhura n'Imana imwe urarya urahaga nawe wumva umerewe neza ariko iyi saha uburi mu madeni iyi saha byanze ariko yavunye kuya kuboko kiriya gihe naho yagiye iracyahari na niyi saha ije kuvuna ukuboko kundi kukigendaho kandi ijambo ratubwiye ngo n'inkota gufite mu ntoki iri kugumya kugusogota nawe ngo iguta iyitakaje hasi Imana hari ukundi kuboko kwa farawo ivunye Imana ivuna ukuboko kwa farawo uko yabanje kuvuna ukuboko kwa mbere ivunde no kwa kabiri Imana yavunye ukuboko kwari kubanga umuhoro gushaka kunema kwari kubanga umuhoro gushaka kunyica Imana yavunye uko kuboko rebo urabona ntari umugabo mwiza Gerade nyihangane ngusubize inyuma gatoya mukanya twari turi kuvuga uri gutanga nk'ubuhamya ko nago bwinjiyemo neza uvuga ukuntu wabaga munsi y'igiti cy'umuko harimo kantu kameze nk'indaki nyemeye dusubira inyuma gato neza uduhe kuri histoire ukuntu yagenze kuko hari benshi ubuhamya buhindurira abantu imitima bakababohora kandi kiriya gihe twari dufite nyogokuru nyogokuru byara mama nyogokuru byara mama yabaga ahantu bita mu rukiga tujya kwihishayo tugiye kwihishayo ndabyibuka twari abana 3 tuvukana ariko hari n'undi tutavukana ariko twese ubwo ngubwo natwe twari inyenzi nk'abandi bose ariko haje kuba akantu nakwita nk'amahirwe cyangwa agahenge aho navukiye naho twari twahungiye harimo akagendo ku buryo abicanyi kugira ngo bazaturuke aho navukiye bajyaho ngaho mu rukiga kwa nyogokuru byabatwaraga igihe biba ngombwa ko bampambira mu migozi gye bampambira ko nari umwana w'umuhungu urimo genyine bavuga ngo uriya mwana w'umuhungu tumubakijije naho biriya bikobwa babyihorera ariko uriya mwana nijye yari ikibazo cyane nige umwana w'umuhungu nari ikibazo cyane bampambira mu migozi ndabikora ndyama mu migozi urabona ukuntu bahambira imigozi bayicurikiranyije iyo yikoreye ireretani karereta naha bampambira mu migozi y'ibijumbi iyi ngiyi umukecuru arikorera ashyira n'isuka ku rutugu agenda nk'ugiye gutera imigozi ariko ayikorera mu kabwibwe aragenda anshyira ahandi hantu hitwaga kwa Debura ndahaba kuba ku rusenge bura urusenge sinzi niba uruzi urusenge na n'ukuntu bubaka ikintu kimeze nk'akabati bagashyiraho nk'ibiti nk'abinga bakajya bashyiraho ibintu by'ibimuga inkono zamenetse
noneho nkaba ku rusenge mbanamo nibimuga nagira ingorane bagacana nk'ibibabi bitumye by'inturusu kiragihe cyari mu gihe cy'imvura imyotsi yose urumva ko yaruhukiraga mu gihanga ariko abishanye bahoraga basuraho ngo bavuga ngo baje gusaka ariko amahirwe imana kwa kuboko ndi kukubwira imana yavunye ntibite ku rusenge ko harimo narimeze nk'akantu k'imbeba mbese iyo bacanaga nasesekaga umutwe mu kibindi kugira ngo imyotsi itagira gute itanzaza nanitsamura ugasanga nditaranze n'ubuzima burebure ni ubuhamya burebure ariko imana yavunye ndashimira imana yavunye uko kuboko kwa farao uko kuboko kwa farao pe twabaye ahantu hagoye aho ngaho nakubwiraga mutsi y'igiti cy'umuko twahahekenyeraga imyumbati kuko iyi mvura yagwaga yasibaga ibirenge nawe wareba ukabona nta kintu kiri aho ngaho ariko twarahabaye tugemurirwa igitoki kikakama gitetse bujumba cyitwa igitoki cyitwa gisubi niba ukizi tukakirya tukumva ni idolari ariko ni igitoki kigira ikakama ku buryo rwose ni kakama yakigiye ku mwenda uhitapfa kuvaho ariko urugendo nk'urwo ngurwo twabayemo igihe kirekire umusatsi ntakwiyogoshesha twavuyemo nawe utureba ukabona ntago turi abantu twarabaye nk'imbeba yitwa umushushwe ariko ndashimira imana yavunye uko kuboko kwa farao uko kuboko kwa farao ntikungereho ngo dutakaze ubuzima iyi saha nkaba mfite umuryango w'abana bane n'umudamu n'abana bane narongeye ngira gute narongeye ndashibuka kubera ko hari ukuboko imana yagize gute hari ukuboko imana yavunye ntago ninjiye mu buhamya cyane wenda tuzanye dutange ikindi kiganiro ariko naje kubwira buri muntu wese utuye igihugu cy'u Rwanda n'utuye muri Afurika n'utuye hakurya ko ari ukuboko imana yavunye kwa farao ariko hari n'ukundi kugumije kukuzengereza reka wigeze ubona ukuboko kw'imana wabonaga ukuboko kw'imana ushaka urugo byarananiranye ariko uyu ugezemo amarira yabaye amarira urubyaro rwabuze ariko imana irambwiye ngo ije kuvuna n'uko kuboko kwa farao yambwiye ngo umwana w'umuntu yavunye ukuboko kwa mbere kwavunitse rwose kwari kumaze kukuzengereza ariko hari ukundi kuboko kukigumije gukora hari ukundi kuboko kugumije kukuzengereza hari ukuboko k'ubukene hari ukuboko k'ubushomeri hari ukuboko kwa kanseri hari ukuboko kw'indwara hari ukuboko ko kwangwa n'imiryango hari ukuboko ko kubaho wigunze ariko imana irambwiye ngo ije kuvuna ukundi kuboko kwa farao kwasigaye uwiteka agira ukuboko avuna uwiteka agira ukuboko kunda avuna uwiteka avuna ukuboko kw'abarozi uwiteka avuna ukuboko kw'abakwanga uwiteka avuna ukuboko kw'abakoreza amahembe uwiteka avuna ukuboko kw'abadayimoni bakuzengereza uko bukeye n'uko bwije uwiteka avuna uko kuboko imana ishimwe hanyuma Geraldine reka ngusubize inyuma gatoya Yesu yavunye ukuboko Imana ishimye kandi duhana umugisha hari abantu bajya bakunda kwiyambaza Imana ariko bageze mu bibazo cyangwa mu ngorane babona ko bitanashoboka ko izo ngorane bazivamo ariko Imana ikemera ikabarokora yabavana muri ibyo bibazo bagahita bayibagirwa uwo munsi nyine kandi usanga iyo bari kwita kiravuga ati tuzakora ibi ni ihe mpamvu abo bantu bamera gutyo ari ikintu kibaho cyitwa kwibagirwa ari ikintu cyitwa kwibagirwa kandi pe uretse no kuvuga ngo abantu bibagiwe Imana burya n'umuntu wagiriye neza ashobora kukwibagirwa umuntu wagiriye neza arakwibagirwa ariko kubera ko Imana ari inyembabazi Imana ni inyarukundo Imana ikunda umuntu uwo ari we wese ahubwo yanga icyaha Imana ikunda umuntu ariko ikanga umwuka wo kwishyira hejuru Imana ikunda umuntu ariko ikanga umwuka w'ubwibone ariko Imana ikunda umuntu reka ngo hari abantu Imana yarengeye ariko iyi saha bataraha agaciro kw'Imana yabarengeye hari abantu Imana yagiriye neza ariko aka gaciro ntabwo bari kukabona ni ukuri igihe kirageze kugira ngo wibuke ahantu Imana yagukuye wibuke ukuboko kwa farao yigeze ivuna kugira ngo utekereze izi saha urebe urugo Imana yakubakiye urebe akazi wicayemo nyamara byari bikomeye urebe umutekano ufite mu iki gihugu ugenda bukarinda bucya bugukeraho uko ni ukuboko Imana yavunye ukuboko kwakubuzaga umutekano ariko haleluya abantu baribagiwe
abantu bibagiwe ukuntu biba bavugaga ngo mana nudukuramwe ubu buzima bube tuzagushima abantu bibagiwe ukuntu imana yakuye hirya no hino mu bihugu mu mashyamba baraza bari mu gihugu turice turanywa turarya turatunze dufite inka dufite akazi dufite amahoro dufite umutekano ariko abantu bibagiwe bibagiwe imana ahubwo abantu barayobye abantu bari mu bidafite umumaro abantu bari mu bugome abantu bari mu mishiha abantu bari mu nzangano yaba twamenya gukubaka imana yavunye yaba abanyarwanda twamenya gukubaka imana yavunye kwa farao ariko nugusigaye kukiturwanya nugusigaye kutakwifuriza ibyiza nukuboko gusigaye gutuma kureba ibyo tugezeho kugashaka kuba kwabisenya uko kuboko kwa farao imana nayo iraje kuvune hari ukuboko kwasigaye nibyo yavunye ukuboko ariko no kundi kubaka imana ije kuvuna hari ukuboko yavunye hari ukuboko yavunye kutakwifurizaga ibyiza yego nibyo nabyera ngo de ariko hari no kundi kuboko kukigumije gukora ariko uko kuboko ijambo yatubwiye ngo mwana navunye kuboko kwa ariko nje kuvuna amaboko yombi imana ishimwe na nisaha hari amaboko ashaka hari amaboko ashaka kutubuza umugisha hari amaboko ashaka gutuma utarya hari amaboko ashaka gutuma uta hari amaboko ahora yifuza ko akureba ni wowe wowe akakureba n'isura yawe kumva ntiwifuza kuba wabaho kumva ntiyifuza kuba watunga wagira abana kumva ntiyifuza kuba hari icyo watunga mu rugo kumva ntiyifuza kuba wakubaka n'uwo umugabo wawe hari amaboko ahora ashwanisha umugabo n'umugore hari amaboko ashwanisha abana na nyina hari amaboko ahora ashwanisha ubuyobozi n'abaturage hari amaboko ahora ashwanisha abanyarwanda n'abanyarwandakazi kugira ngo bagaruremo cya kintu cyitwa kwa kubaka imana yavunye ariko uko kuboko nakwiraje kurandure mu yandi magambo hari no kuboko kundi kwigenga bitekerezo ikiri mu bantu uko kuboko nakwiraje igeza guta iraje kurandura hari ukuboko kwa farao imana yigeze kubita ariko hari ukundi gusigaye uko nakwiravuze ngo ize kugira gute ije kukurandura ije kugukuraho ku buryo noneho amaboko yose ya farao yagira gute yakurwanyaga nta kuboko na kumwe kuzongera kubona ko kunyeganyega kukurwanya kubera ko n'inkota gufite ishaka kuturwanya n'inkota gufite ishaka kugusogota kugira ngo kugumize kukongerera ibikomere kugumize kukongerera umubabaro iyo nkota uwiteka ngo ayitakaje hasi iyo nkota uwiteka ngo ayitesheje ukuboko kwa farao kuko nta kuntu yakata ukuboko ngo inkota isigare mu kuboko kandi gukaze imana ishimwe uwiteka hari ukundi kuboko aje kugira gute hari ukundi kuboko aje kukata hanyuma Gerard urakoze cyane ku mwanya wemeye kuduha umwanzi w'igihengera ngo mabizi ko ari amasaha hanyuma tugana ku musozo Gerard niki wabwira abanyarwanda badukurikiye niki wabwira abanyarwanda bahumuriza bahuye n'ibi bikomere ariko ubu ngubu bakaba bagishima imana iyo yabatije ubundi buzima icyambere ndashima intambwe tumaze gutera tubifashijwemo na leta y'u Rwanda turangajwe imbere n'umukuru wacu w'igihugu Paul Kagame ukuboko kwa farao imana yavunye yavunye ukuboko kw'abagizi ba nabi yavunye ukuboko kw'abashaka gusenya igihugu yavunye wa munyarwanda ari ukuboko imana yavunye wawe ubwo bari bavuze ngo ntuzabaho ariko ukabaho ubwo satana avuga ngo ntuzarya ariko ukarya ubwo avuga ngo ntuzagira ahuba ariko ukabaho ubwo umugabo akureba akabona ni mubi kandi agutereta abona uri mwiza ku kuboko kugumije gukora ibyo ngibyo uwiteka kuvune ukuboko kukubuza kurya no kunywa uwiteka kuvune avuna ukuboko k'ubushomeri avuna ukuboko k'ubukode avuna ukuboko kw'inyatsi avuna ukuboko kwa karande avuna ukuboko kw'abajyanama babi avuna ukuboko kw'abatakwifuriza ibyiza avuna ukuboko kwatuma avuna uko kuboko ukuboko kwa farao ari ukuboko kuba mu mitima y'abantu kureba akabona ntago uri umuntu uba akwiriye kuba wabona icyiza uko nako ni ukuboko kwa farao imana ikuvune imana ivune ukuboko kwa farao ndabwira umunyarwanda akazi ndabwira umuntu uri ha abadiaspora ndabwira umuntu uri muri Amerika ndabwira umuntu uri Canada ndabwira umuntu uri mu Bwongereza ndabwira umuntu uri mu Bubiligi ndabwira umuntu uri mu Bufaransa hirya no hino mu bihugu byose bitandukanye ku isi ubuzima ubayemo hari ukuboko hari neza y'Imana wigeze ubona bitewe n'uko yavunye ukuboko kwa farao ariko izi saha hari ukuntu uri kubona bitari kugenda neza hari ukuntu uri kubona byanze mu mibereho hari ukuntu ubona bitagenda mu mubiri wawe hari ukubona bitagenda mu kazi ukora urabona ntago biri kugenda abagambanyi bahagurutse ariko uko kuboko kwa farao gusigaye uwitekaje kukuvuna wowe kora ikintu kimwe izera imana reka umutima wawe ugarukira imana
rekuganire n'abakozi b'Imana rekuganire n'abantu bakugira inama rekuganire n'abantu ijambo ry'Imana kuko ijambo ry'Imana rirarema kandi Imana nireme ikintu yarangize kagira gute ikagikomeza nari ngarutse rero mbabwira ngo iyakoze biriya n'ibindi zagira gute izabikora mwakire neza ijambo ry'Imana ndabakunda kandi nzi neza ko iri jambo Uwiteka ntago ajya manurira ijambo ubusa ubwashize narababwiye ngo nkuko imvura na shereje imanuka nibisubireyo bigakora icyo byagagombye gukora niko n'ijambo ry'Imana ritasubira ubusa riba asha gukora icyo byakagombye gukora kandi ijambo ry'Imana ndabizi neza ko ari cyo riri kurema Imana y'amahoro ibamera umugisha hanyuma tugana ku musozo Gerardi wakoze ku mwanya wemeye kuduha ku isezerano TV nkanye bese nk'ipatiri yo ikiganiro reka nyisoze mvuga nti nkuko watangiye udusabira umugisha ku Mana ni nako tugomba kwishimira nabwo kandi ubunyuza muri ubwo buryo ari nako utanga nimero ya telefone kugira ngo abagushaka bagiye babona uko bakuvugisha baciye inbox apana kuba baca ku rukuta rwanjye ngo babe bakubona tamusa nimero ya telefone tugana ku musozo nimero yanjye nayo nkoresha kuri WhatsApp ni 0788776615 nkunze kuvuga ngo kubari hanze ubanza akamenyetso ko guteranya 250 787076 76 15 Imana ibahe umugisha yego reka nsoze nongera kubasabira umugisha kugira ngo iri jambo Uwiteka ariherekeresha imbaraga ze n'ukuboko gukomeye ariherekeresha umuriro ariherekeresha gukora kugira ngo ukuboko kwa mbere kwa Farawo kwavunitse ukabona ineza y'Imana ariko ukabona hari ukundi kuntu byanza ukundi kuboko kwa Farawo kuri kubyivangamo Uwiteka nakwa kuvune kugira ngo ubashe gutambuka ubone ineza y'Imana Mana mu izina rya Yesu uri Uwiteka niryo zina ryawe uri Imana idakiranirwa ngo wibagirwe imirimo kandi nzi neza ko ugutwi kwawe kutapfuye ngo kunanirwe kumva n'ukuboko kwawe kutaheze ngo kunanirwe gukora Uwiteka Imana nyiringabo ngo ahubwe imitima yacu niyo yagutandukanyije nawe imitima yacu rero iri mu kuboko kwa Farawo kuboko kw'inzangano kuboko kw'amatiku kuboko ko kudakizwa kuboko ko kutakiranuka uko kuboko kukuvune kugira ngo duke mu mitima yacu twongere duhuze tugire urukundo kandi nzi neza ko uri Imana uri urukundo kandi ukora mu bantu bafite urukundo ukora mu mitima ifite urukundo nibwo ubasha kurema ikintu kandi ukagikomeza uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi rero herekeza iri jambo ryawe rigere ku banyarwanda n'abanyarwandakazi herekeza iri jambo ryawe rigere ku bantu batuye muri Afurika herekeza iri jambo ryawe rigende rigere ku bantu batuye ku migabane y'Uburayi abatuye isi yose iri jambo ryawe biherekeze ababashije kumva rino jambo reka iri jambo rikomanga reka iri jambo rigire icyo rirema reka iri jambo rigire icyo risohoza reka iri jambo rigire icyo rirema mu mitima yabo haba ku bana babo n'abuzukuru haba ku batware no mu bashakanye iri jambo reka rikore imirimo rekugira kuba kuvuna rekugira kuba kongera kuvuna kuboko kw'agahinda kuvune kuboko kw'intimbo kuvune kuboko kw'uko gusonza kuvune ukuboko kw'inzara kuvune ukuboko kw'ikodo kuvune kuboko ko kubura amahoro kuvune mu izina rya Yesu Kristo ndi neza ko wabanjije kuvuna kuboko kwa mbere n'ukwa kabiri uje kukuvuna ni ku ijambo ryawe ritubwiye ravuga ngo ukuboko kwa Farawo uje kuyavuna yose n'inkota kwari gufite igumya kudusogota inkota ituma tugira umubabaro n'agahinda inkota ituma kwizengurukaho inkota ituma twakira ntidufate inkota ituma dukora ntituzamuke inkota ituma turibwa amanywa nijoro inkota ituma amagura turya uko bukire n'uko bwije inkota ituma hari umugongo uwanze gukira iyi nkota ituma hari igifu cyanze gukira iyi nkota ituma hari inda idasama iyi nkota ituma tuharana amarira mu buriri iyi nkota ituma mu izina rya Yesu Kristo umugabo adahuza n'uwo bashakanye mu izina rya Yesu Kristo reka iyi nkota ugende uyikebagure reka inkota ugende uyikureho reka inkota ugende uyitakaje hasi nurangiza ureme ibyishimo nurangiza ureme urubuto rwiza rw'umuzabibu kuko uri Uwiteka turagushimye rero uri nyagohora ku ngoma ganza kandi utegeke ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye amen reka nshimire we warudukurikiye kuri kino kiganiro we mushyashya turagusaba inkunga yo gukora subscribe we kandi tubona umunsi ku munsi inkunga y'igitekerezo hasi muri komantiri ni ingenzi abana natwe gatanu kuri gatanu mu biganiro byatambutse ndetse n'ibizaza ariko hasi muri comment ibitekerezo byawe ni inyamibwa ni ngiye bese nk'ipaterne ciao ciao